Isa shimwe cyane nane nifuje gusangira namwe ubuhamya bwo kwese yangiriye neza. Nanje nakuze nizera ntizera urukundo, numva urukundo rutabaho mu buryo bumwe umuntu akunda afite impamvu zo gukunda. Numvaga ikindi ntakeneye agakiza ico gihe, numvaga agakiza ari akabantu bakoze ibyaha byinshi, kandi je numvaga nkiri muto kandi numvaga nta byaha byinshi ifite. Ariko igihe kimwe umugoroba umwe ari kuwa gatatu Imana ingirira neza. Nkorana n'Imana Yesu uwo munsi amishura yuko atazanywe no gushaka, atazanywe n'ibyaha canke n'umubare mwinshi w'ibyaha, ahubwo yazanye n'akamero k'icaka ari muri jewe kanjana mu rupfu ruhoraho. Niyo mpamvu aho uri hose nagira ndagutumire, niba utarakira Yesu nawe nkutumire kwakira umugabo Yesu. Uwo mugabo yapfiye ukuraga ngo agucungure ndetse agukize. No kuri wowe wakijijwe, nagira ndagutumire gukora iyi challenge, ubwira abandi Yesu umunota umwe kugira ngo abandi bamenye Yesu. Imana iguhe umugisha.